Akajya mu rusengero bwa mbere akagira intebe, ariko mbabajwe yuko ambara imyenda zapfuye. Ubwo njyewe ndi kubona twamusengera njye nawe tugafatanya iminsi 3 turi kumusengera, tukareba icyo Imana yabikoraho. Twigendere, ibyacu turabimugeza. Ese kuvuga nabi byagenze bite? Kuvuga nabi se wa mutwa we? Mbwira se ibyo umbwira nikomereze. Nyine nari ngiye kugutumira ngo uzaze umbere umushyitsi ku cyumweru. Ku cyumweru se, ku cyumweru? Ariko rero abantu muransetsa. Ariko igihe wasengeye, imyenda myiza waguze, inkweto nziza waguze, urinda uza kuntumira nzaze ku cyumweru. Ntabwo se umuntu w'Imana urabona ntwaye? Twaye iki se? Twaye iki tisheti byagicikiyeho. Nyamara nta kintu mbaye, muntu w'Imana. Umuntu w'Imana. Harya abantu basenga bambara deshirera? Ntacyo twaye ariko. Ariko abantu murasetsa pe. Mbese uraje n'ibideshire ngiye guhurana niyo ngo mutumire tujye gutera. Ubwo rero wa mugabo, ako nambutse nigende. Ko nyamara wakaje Njye ukumva icyo Imana nambutse nigende cyangwa igushakira. Wakaje ukumva icyo Imana igushakira wa n'ubundi mugabo. umeze unaneye umwaka pe. Nyamara wakaje ukumva icyo Imana igushakira. Akabaye nsubiye inyuma nuko ari menze uneye umwaka. Aho izi nk'imyaka byawe ubu bukene. Ubu se ko dusenga Imana, Imana yazadufashije koko tukabona ubukire, natwe tukava muri ibi byo gutashya. Madamu, ndava muri izo nkwi zawe, ndavayo hano. Uzi ibintu ntoragura? Ndatoragura. Uzi ibintu ntoragura? Ubundi soba mbikubwirira ako kambikubwira. Egerayo ariko, egerayo, egerayo, egerayo wikoraho. Uzi ibintu ntoraguye wowe? Rurameye shawe, rurimo oya have, wikoraho, rurimo ibifaranga byinshi ariko have. None se kuri Burya ariko nese si njye wiyazanye, wowe utonde gukoraho, ubundi mbaza nagusobanurira naho mbivanye. Urukumva ka gashyamba nyine tunyuramo tuvuye gusenga, si ukazi? Burya ariko itonde gukoraho nyine niho mvuye, sibyo? Noneho mbonye abantu b'ibisore nyine bimwe byateye bimwe byagaye bya bintu biri kwiruka, ndabigabara ko biri kwiruka, nanjye ndiyirukira, nirutse mba nsitaye kuri uru runtu. Ndavuga ati kandi uterure buriya rurimo amafaranga. None rero ndaruzanye, rurimo ibifaranga, si ukuntu rukomeye. Mugabo mwiza, mva rero nkubwire umushinga mwese mfata aka kanya urahita ukurira ibaza y'90,000. Ubu ngubu iki gitenge, aka gatenge, pu, ndata nkajugunya. Bya bigore bya ya bitekerezo by'abagore, ubwo si byo ni ibiki? Oya, banza wumve, urahita ugura n'agakoti keza, noneho ujye wungurire cya gitenge cy'ikibaze kimwe cyambara abantu b'abakire bamwe baganguje mbese. Umva. Urumva, ungurire igitenge cy'ikibaze kigura 90. Ahubwo We nawe wigurira agakote, noneho inzu yacu tuyivugurura. Umva nkubwire, ahubwo tugiye kubanza twavugurura inzu yacu, iby'imyenda bizaza nyuma. Ariko uba witonze gukora, ni njye urayafungura, sibyo? Nyine itonde nyafungure kuko intoki zawe ntazi. Oya have, ariko intoki zawe ntazisengeho, ni njye Reka ndebe ibyo bifaranga ariko birimo. Ariko se waretse nkabanza njye nazisengera intoki zawe? Oya, ariko nanjye zanjye zirasengera. Petero we, Petero, Petero we, umwana wanjye arapfuye, umwana wanjye arapfuye. Arapfuye? Mutabare, yego yego yego. Arapfuye. Aka kanya se? Kanjye kugahisha ahubwo tujyane ko ruremereye se mwana. Akaza kugatwara twagiye mu Gukosha, ubaye iki iri joro? Iri joro ko uri hano ubaye iki? Mama yarapfuye. Mbwira, tuzi, umbwire, tuzi, haguruka, haguruka, umbwire, umbwire neza. Ubaye iki kuri kurira? Mama yarapfuye, noneho papa ashaka undi mugore, maze ubu none uwo Tuza. mugore aranyirukanye, arambwira ngo njye kwangara. Sikora, nyoko arakubwira ngo ujye kwangara sha? Oye. Uwo mugore papa yashatse. Arakubwira ngo ujye kwangara, none ubu uri kwangara. Oh. Sha, none se uheruka kurya ryari sha? Ku cyumweru nibwo uheruka kurya, n'ukuntu ubyibusha gutya, cyangwa uri umutekamitwe sha? Sha, kanze nkujyane, ariko nunteka imitwe ntusanga ari imitwe uri kunteka, nzagukubita. Tugende, ariko ibyawe nzaba. Tuyabare, tujye kwiyabara. Madamu ari heza. Erega ni byiza aho nayashyize. Bangutsa, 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 madamu, bangutsa, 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 tuyabare. Mugabo wanjye, siko kiremereye. Uya, gitarure witonze, gitarure witonze, gitarure, rambika witonze. Mugabo wanjye rero, ngiye guhita mfungura. Uyu arakoze, sinakubye ko intoki zanjye rezo zejejwe. Witonde, mbanze najya tubone kugira. Fungura se nyine, fungura. Ngo nyine si ubundi uru runtu si uruntu ahubwo. Wow, oh my God! Gusa uri kwishimira Turakize! ibi bibuze. Turakize! Nari ngize ngo ni na mafaranga. Turakize! Mugabo wanjye, have, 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 have. Asima. Urabona aya ngaya atari amabuye y'agaciro? Maki? Hasi ariko. Amabuye y'agaciro. Hari ibibuye? Ni amabuye y'agaciro da, turakize! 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 Turakize, ni amabuye y'agaciro. Yego. Ubundi madamu turagurisha. Daniyeli uwayamuha akajya kuyatugurishiriza, buriya si yajejwe rero. Akoze ko ari byo, kandi Daniyeli mbona ari umugabo w'umusirimu. Dore izo amafaranga agira. Rero ujya kuyabika, njye ngiye gusenga, ndashaka ukuntu nahura na Daniyeli, sibyo? Umva, kanjya kuyahisha Yabike ahantu kure. kure. Kure rwose, kure, yabike neza. Hatazajya hano tubona akatujyana. Yabike neza. Ugire umunsi mwiza kandi. Bye banje, kwese ugenda aka kanya bigenza. Ni ibi neza neza, buriya byari binyishe, ariko nyine ngiye kurepeta. Ngiye kurepeta. Ugire umunsi mwiza. Nawe rwose madamu.